Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya twishimira ni umwanya dukunda ni umwanya nawo bari ngombwa mu materaniro ni umwanya utwungura ijambo ry'Imana rirakomeye ijambo ry'Imana ni umuyobozi mwiza ni umujyanama mwiza riradukomeza iri niryo ritumurikira dushimye Imana rero ko Imana ni nziza Imana ni nziza Imana ni urukundo mwakoze kuza mu materaniro Imana yarakoze kuturinda nkuko benshi bashimye icyubahiro ni cyayo rero tugiye kwinjira mu ijambo ryayo twumve message y'uyu munsi kuko igihe twaje mu materaniro nkuko Imana ibidufitiye message iyo message ujye uyumva kandi uyizirikane kandi icyo Imana igusaba gukora uyigikora kubera ko Imana yacu nayo irakora Imana irakora ikora ibifatika ikora ibikomeye turabizi ubuhamya burahari ibifatika birahari Imana yacu irakora mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana Imana yaduhaye umunsi reka tubanze dusenge Imana turagushima uri Imana ikomeye Imana ikora ibikomeye Imana idukunda urukundo rwinshi Imana iturinda Imana itwitaho Imana Imana mutabazi Imana yihariye turagushimye tubikuye ku mutima kuko wabanye natwe waraturinze icyubahiro ni cyawe wakoze rero kudushoboza kuza mu materaniro Mana nukuri ufite icyo waduhamagariye rero isaha irageze ngo twumve message yawe ndinyize kugira ngo dutege amatwi twumve icyo tubwira kandi nitwumva twumvire njye ugiye kuvuga ijambo ryawe nshiri bugufi ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo shyirwa hejuru reka imitima yacu turize imbere yawe ushake bwari bwo gukoreka byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen tugiye kumva ijambo ry'Imana rero Imana yatugeneye kuri uyu munsi abo twari kumwe ubushize murabyibuka twize ku mugabo witwa Cornelio tumwigaho uburyo yari umugabo ukiranuka usenga ubudasiba kandi akagira ubuntu bwinshi kandi yari umuntu ukomeye yari umuntu ufite inshingano ngo yari umutware utwara umutwe w'abasirikare numva ko ntabwo yari yoroshye rero twamuvuzeho uburyo gusenga kwe n'ubuntu bwinshi yagiraga byatumye mu rwibuso imbere y'Imana Imana ngira musanga imubwira ko gusenga kwe n'ubuntu agira yabibonye iramwishimira hanyuma imubwira ngo gutuma abantu iyopa ku mugabo witwa Petero kugira ngo aziwe ndabyibuka ko ubushengere nabwe nti ukurikiyeho tuzavuga uburyo nyine Petero yaje kwa Cornelio n'icyamugenzaga rero niho tugiye gusoma ni mu byakozwe n'intumwa igice ni cya 10 tubwo turahera ku murongo wa 24 tugende tugere ku murongo wa 28 ni harehara ariko ni ijambo ry'Imana nkuko twabyemeje kujya turitega amatwi tukumva icyo rivuga mu buryo burambuye ijambo ry'Imana rirasobanutse ni ibyahumetswe n'Imana kandi bireho kutwigisha reka rero twumve iyo nkuru nayo uko byagenze umutwe w'amagambo haranditse ngo Petero ajya kwa Cornelio mu 24 bukeye bwaho Petero arahaguruka avanayo nabo na bene data bamwe biyopa nabo bajyana nawe bukeye bagera i Kayisariya basanga Cornelio abategereje yateranije bene wabo n'inshuti z'amagara Petero agiye kwinjira Cornelio aramusanganira yikubita imbere y'ibirenge bye aramuramya ariko Petero aramuhagurutsa ati haguruka nanjye ndi umuntu nkawe bakivugana arinjira asanga abantu benshi bahateraniye arababwira ati muzi yuko
kizira ko umuyuda yifatanya na yifatanya n'uwundi bwoko cyangwa ko amugenderera ariko ngeweho imana yanyeretse ko ntagira umuntu nita ikizira cyangwa igihumanya nicyo cyatumye ntanga kuza ntumiwe none ndababaza icyo ntumiriye Coronelio ati dore uyu ni umunsi wa kane uhereye ubwo narindi mu nzu yanjye nsenga magingwaye ariyo saa cyenda nuko umuntu ahagarara imbere yanjye yambaye imyenda irabagirana arambwira ati Coronelio gusenga kwawe kwarumviswe n'ubuntu bwawe bwibutswe imbere y'Imana nuko tuma iyopa utumireyo Simoni wahimbwe Petero acumbitse kwa Simoni w'umuhazi hafi y'inyanja uwo mwanya ndagutumira nawe wakoze neza ubwushi nuko none turi hano twese imbere y'Imana dushaka kumva ibyo umwami Imana yagutegetse kutubwira Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isiraheli ivugishije Yesu ari we mwami wa bose iryo jambo murarizi ryamamaye i Yudaya hose rihereye i Galilaya hanyuma y'umubatizo Yohana yabwirizaga n'irya Yesu w'i Nazareti uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga akagenda agirira abantu neza agakiza aba Satani atwaza igitugu kuko Imana yari iri kumwe nawe natwe turi abagabo bo guhamya ibyo yakoreye mu gihugu cy'Abayuda byose n'i Yerusalemu uwo bamwicishije kumubamba ku giti ariko Imana imuzura ku munsi wa gatatu imwerekana ku mugaragaro icyakora ntiyamweretse abantu bose ahubwo yamweretse abagabo yatoranije bitari byaba ni twebwe abasangiraga nawe amaze kuzuka adutegeka kubwiriza abantu no guhamya ko ari we Imana yategetse kuba umucamanza w'abazima n'uwabapfuye abahanuzi bose baramuhamije bavuga yuko umwizera wese azababarirwa ibyaha kubw'izina rye Petero akivuga ibyo umwuka wera amanukira aba abumvise ayo magambo bose abizeyemo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akaba basutsweho kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana maze Petero arabaza ati abangaba bahawe umwuka wera nkatwe ninde ubasha kubima amazi ngo batabatizwa abategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo bahera ko baramwinginga ngo amareyo iminsi iyo niyo jambo ry'Imana ry'uyu munsi kandi ni jambo risobanutse ni jambo ryumvikana Petero arahagurutse avuye Yopa ajyanye na delegation y'abakozi b'Imana abizera bakiri ubutumwa bwiza bagiye kwa Coronelio yatumiwe none yitabye ubutumire agiye gukora icyo Imana imuhamagarishe bishatse kuvuga ngo Imana niguhamagara gukora umurimo wayo ntukazuyazi yohaguru kugende Imana ishimwe arahagurutse rero aragiye Coronelio nawe akimara kumutumaho aravuga ati uyu mukozi w'Imana iby'Imana imuzaniye ntabwo mbizi ariko nta nubwo agomba kubyumva njyenyine atumira abantu ahereye kuri bene wabo abaturanye arabatumira ngo baze bamufashe kwakira umukozi w'Imana
ariko cyane cyane kugira ngo bumve ubutumwa bwiza umukozi w'Imana azanye. Hari imigisha zikomeye cyane. Nuko Petero yaraguka agenda, agezeyo ngo asanga bamwiteguye neza cyane mu cyubahiro cye nk'umukozi w'Imana wuzuye imbaraga z'Imana, wuzuye amavuta, asanga bamwiteguye n'urukundo rwinshi. Koroneli we ngo aramusanganira, akimubona ngo amwikubita imbere aramuramya. Petero ati oya, nanjye ndi umuntu nkawe, ntabwo rwose njyewe nemeye gupfukamirwa. Oya, uwo gupfukamirwa n'umwe gusa ni Imana. Uwo gupfukamirwa n'umwe gusa ni Umwami Yesu. Ahita avuga ati oya, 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 amuhagurutsa na bwangu, njyewe ntabwo ndi uwo gupfukamirwa. Oya, turamye Imana yo mu ijuru, Imana idusobanurire. Nuko ijambo ry'Imana rero kuko ryabitubwiye, akimara kugerayo nawe ahita avuga ati mu by'ukuri mwari muzi yuko hagati yacu namwe cyasaga nk'ikizira ko duhura. Avuga ati muzi yuko kizira ko umuyuda yifatanya no n'ubundi bwoko cyangwa ko amugenderera, ariko njyewe Imana yanyeretse ko ntagira umuntu nita ikizira cyangwa igihumanya, nicyo cyatumye ntanga kuza ntumiwe. None ndababaza icyo mwantumiriye. Arabanza nyine abakuraho urujisho, arabanza arabasobanurira. Ntimutangazwe n'uko nje muri mwe, ni ukuvuga ngo Imana yanyeretse ko nta kizira. Imana ishimwe, ahantu ndayakunda cyane, kubera ko abantu bari bazi ko Imana ari iy'Abayuda n'Abayisiraheli, abo nibo basenga, abo nibo bwoko bw'Imana, nibo batoranijwe. Ariko Yesu amaze kuza, amaze kudupfira ku musaraba, yakuyeho urusika rwadutandukanyaga twese. Abamwemera duhinduka abana b'Imana. Nta ruzitiro, nta rusika, nta mupaka, nta buzira, nta budakwiye, twese turi abana b'Imana. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose ni abana b'Imana, nta mupaka, nta rusika, nta ruzitiro. Aha tuhumve nawe harimo igisho ikomeye, ikomeye cyane. Koroneli yakidera, uyu ni umunsi wa kane uhereye ubwo nari ndimo gusenga. Asubira muri ya magambo ati nari ndimo gusenga hari ku isaha ya cyenda, mbona umuntu wambaye imyenda irabagira ntahagaze imbere yanjye. Arambwira ati gusenga kwawe n'ubuntu ugira byabaye urwibutso imbere y'Imana. Ati ntegeka gutuma iyopa, gutuma kuri Petero. Aramusobanurira kwa kundi twabivuze ubushize, amurangira n'aho atuye kuko Imana ituzi izi n'aho dutuyiza amazina yacu. Ati nuko rero ngutumaho, none nawe wagize neza kuza. Mwene data ntutumirwa gukora umurimo w'Imana ujye ugenda. Yarahagurutse aragenda, nta biguzi asabye, nta matike, ajya gukora ubushake bw'Imana. Imana idusobanurire. Nuko Petero aterura amagambo ati ahantu hakomeye, mesaje y'uyu munsi. Petero aterura amagambo ati ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ijambo ndarikunda cyane cyane, ariko cyane, ariko Imana dusenga ni Imana itarobanura ku butoni. Ntabwo ireba nk'uko abantu bareba, ntabwo ivangura, ntabwo itonesha bamwe ngo abandi ibatererane, ntabwo yumva bamwe ngo abandi bima amatwi. Ni Imana ikunda abayikunda, kandi abayishakana umwete barayibona. Ibyo ni ibintu byiza cyane. Ni ukuvuga ngo bene data, twiringire Imana, tujye dusenga Imana, tujye tuyiyegereza, kubera ko ntabwo irobanura ku butoni. Aho uri hose, uwo uri we wese, Imana ntabwo irobanura ku butoni. Yesu amaze gupfira ku musaraba, yireherejeho amahanga yose. Yireherejeho amahanga yose, kandi asigavuga ko ubutumwa bwiza bugomba kugera hose, kugeza ku mperuka y'isi.
kugeza igihe azagarukira. Mana ishimwe. Nuko mwari uri imbere y'Imana, nta mukire nta mukene, nta mwera nta mwirabura. Abantu bose Imana irabumva. Abantu bose Imana irabakunda. Iyo yishatse urayibona, iyo yisabyira guha, iyo ukiriye bugufi guha agaciro, iyo uciye bugufi gushyira hejuru, iyo ukunyuje mu bikomeye ukwihangana, ubisohokamo neza n'insinzi, ugahabwa ikamba, ukabona ibihembo. Ni Imana idakoze isoni, Imana ihemba neza ntiyambura. Mu mahanga yose, ukora ibyo gukiranuka iramwemera. Kora ibyo gukiranuka mwene data, Imana izakwemera. Ntabwo ari ngombwa ko abantu bakwemera, ikizima ni ukwemerwa n'Imana. Imana ishimwe. Ni Imana ireba mu mitima. Ni Imana izi umuhate w'abantu mu kuyishaka, mu kuyikorera. Ni Imana izi uburyo abantu barwana urugamba bacamo. Kubera ko turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Hey. Kandi intambara ducamo ntabwo zisa. Buri wese afite uko arwana. Ibyo ni ibintu Imana ireba cyane. Imana ireba urugamba turwana. Ikareba umutima. Aho hantu ujye uhazirikana. Ujye uhazirikana kandi urwane intambara nziza yo kwizera. Usenge ubudasiba nka Koruneliyo. Ugire ubuntu bwinshi nka Koruneliyo. Imana idusobanurire. Ubundi Imana izakwiyereka. Ni Imana itarobanura ku butoni. Iyo niyo mesaje y'uyu munsi. Iki ni Imana ishatse kutubwira ko itarobanura ku butoni. Abantu ntibazaguca intege. Abantu ntibazaguca intege. Ni Imana itarobanura ku butoni. Ni Imana idukunda urukundo rwinshi. Abantu ntibatakwemera izakwemera. Abantu ntibatagushyigikira izagushyigikira. Abantu ntibatakubona izakubona. Abantu ntibakwirengagiza nka nayo ntabwo yakwirengagiza. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ntabwo irobanura ku butoni. Ngo ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isiraheli ivugishije Yesu ariwe mwami wa bose. Iryo jambo murarizi ryamamaye i Yudaya hose rihereye i Galilaya hanyuma y'umubatizo Yohana yababwirizaga. Ni irya Yesu w'i Nazareti uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga akagenda agirira abantu neza agakiza wa Satani atwaza igitugu kuko Imana yari iri kumwe na we. Ababwiye Yesu. Mwene twagombye kuvuga Yesu. Tukavuga gukomera kwe. Tukavuga imbaraga ze. Tukavuga urukundo agira. Tukavuga ko abahora. Petero nibyo yagiye avuga. Uburyo Yesu yambitswe imbaraga amaze kuzuka. Yahawe ubutware bwose ijuru no mu isi. Izina rya Yesu tukaryamamaza, tukavuga ko ariryo zina riri hejuru y'amazina yose, kandi ko ariryo zina twahawe gukirizwamo. Petero nibyo yagiye avuga. Nibyo twagombye kubwira abantu. Abantu bakizera Yesu, bakabahoka, bakababarirwa, bagakira. Yesu ubwo yagendaga agirira abantu bose neza. Agakizaho Satani yatwaje igitugu. Agakiza indwara. Akabohora abantu. Agatanga amahoro. Yesu atanga amahoro. Ubwo niho butumwa bwiza. Petero nibwo yagiye avuga. Imana idufashe. Avuga Yesu. Uburyo yagambaniwe, uburyo yabambwe, uburyo yishwe. Ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Hanyuma asobanura uburyo yasize inshingano. Mubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Muhereye aha ngaha muri. Hanyuma bwabuke bugere ku isi hose. Akimara guhanya izo mbaraga zatanzwe, zibakoresha.
baragaze imana zikorera mu bakozi ba yarazihamya ngo buzura umwuka wera imana ishimwe ngabaraho buzura umwuka wera batangira kuvuga mu ndimi n'abanyamahanga buzura umwuka wera imana ishimwe bantu baratangara bati mbese kujya nabo buzura umwuka wera Mwuka wera nuwa buri wese wakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Mwuka wera. Hagari uwa bamwe gusa woya. Iyo wihamye ibyaha neza. Ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe neza. Ugahinduka icyaremwe gishya. Mwuka wera za muri wowe. Mani shimwe. Mwuka wera za muri wowe. Cyakwa ari yongiye mu byaha umwuka wera abagiye ntabwo umwuka wera wangikana n'ibyaha gakiza kuvuga afite kubera ko wakiriye Yesu warihanye wahindutse umwana w'Imana ariko iyo utejutse gato umwuka wera bakuretse ariko iyo ugufi ukihana umwuka wera aragaruka akakuzura Imana ishimwe Imana igidusobanurira nuko ngo buzura umwuka wera abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose nuko n'abanyamahanga nabo baha umwuka wera akaba abasutsweho kuko bumvise bavuze mu zindi ndimi bahimbaza Imana maze Petero arabaza ati abangaba bahawe umwuka wera nkatwe ninde ubasha kubima amazi ngo batabatizwa ategeka ko batizwa mu izina rya Yesu Kristo bahera ko baramwinginga ngo amari iminsi Mani shimwe babahuzuye umwuka wera bakimara kumva ubutumwa bwiza Petero nawe akora inshingano Yesu yaravuze ati abazizera muzaba batize Mani shimwe Petero ati nande ko abuzuye umwuka wera ninde wabima amazi ngo babatizwe Ntawe ategeka ko batizwa mu izina rya Yesu barabatizwa abantu barishima bakunda Petero ngo baramusaba ngo nagumane nabo mbega byiza bakunda umukozi w'Imana icyado abantu bagakunda abakozi b'Imana icyado bakabonamo amavuta Imana yabashizemo bakabona ko ari mu muhamagaro bakabakunda Bano bamaze rero kubona umwuka wera bakunda Petero barishima bumvaga batatandukana urukundo rw'abana b'Imana ni ubutumwa bwiza cyane ni ubutumwa kandi bukomeye mesaje irimo ifatika nuko Imana twiringira itarobanura ku butoni iyo niyo mesaje ifatika mu mahanga yose ku isi hose aho ikiremwa muntu kiri ubaha Imana wese Imana iramwemera ibyo tujye tubimenya bene data Imana iratwemera kuba twaje hano mu nzu yayo nuko tuyikunda kuba twaje hano mu nzu yayo nuko twemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu bivuge ngo turi abana b'Imana Imana iratwemera Imana ishimwe Imana iratwemera bene data Imana iradukunda ntihazagira ikintu na kimwe kiguca intege Mukozi w'Imana ntihazagira ikintu kiguca intege. Mu Kristo mwene data ntihazagira ikintu kiguca intege. Muririmbyi munyamasengesho ntihazagira ikintu kiguca intege. Muvuga butumwa muhanuzi ntihazagira ikintu kiguca intege. Mu mahanga yose abemera Imana nayo irabemera. Mu mahanga yose abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo n'abana b'Imana. Mu mahanga yose abayoborwa n'umwuka w'Imana n'abana b'Imana ni Imana itarobanura ku butoni Imana ishimwe mwakoze kumva ijambo ry'Imana Imana ibahe umugisha n'abazarikurikira nyuma nabo tubasabiye umugisha va ku Mana reka twese dukomeze dushaka Imana turayikeneye kubera ko yavuze ngo nimushaka n'umwete muzambona reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza ni ijambo ritwongeyemo imbaraga twe twaguhisemo Yesu twakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu iri ni ijambo ridukomeje kubera ko uratwemera turi abana bawe Mana udushyigikire udukomeze
uduhe imbaraga zo kubigumamo neza, uduhe imbaraga zo kukwamamaza Yesu, kuko nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru, uretse izina ryawe Yesu, iryo zina ryo dukirizwamo, iryo zina rirakomeye, ni izina riri hejuru y'amazina yose, ni izina rikora ibitangaza, ni izina dufite mu ibyiringiro, kandi ibyiringiro bitadukoze isoni. Urakoze kubw'ijambo ryawe rero, reka rishore imizi mu bitima yacu, kandi rigeho ridukurara aho ridushyitsa, icyubahiro gikomeze kuba icyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.